Innocente bari kumwe mu nzu ya bari kumwe barabana ako karanago na kemi ngasani mana ya barabaye mana we barabaye barabaye cyaje barabaye barabaye umudamu we umuganga aramuzana aramuvura mukozeho dusanga ngo n'umukobwa bakundanaga na Sadunda kera yatashatse urumva atashatse ahubwo akaza kwishakira akishakira Innocent wari inshuti ye Innocent amubure ushima Imana ndetse unakomeye cyane icyano ngo bari kumwe ni ibitangaza ni inkuru nziza nari gufite uyu munsi ndabizi wari warabuze umeze nkaho wadutereranye ukuntu ntabwo nabaterera natinye ariya madeni yo kwa muganga ijwi numvishe kuri radiyo rimeze nk'iryo cyane niwe usengera abantu uvuga ubutumwa bwiza ntabwo mbere itararengana ariko uwo mutumye w'uriya muntu cyane yego azi gusoma se arasuma arasengara ibintu byose biragenda neza nda nta kibazo iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop Nalingo mingwana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri murabiranye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye oye sireka nongera ngo ikaze wadukurikiranye kuri manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda urwanya rwacu za muri kishono cyangwa ndagusika mutuna za sene mbwo sasa matera gakeye cyangwa sa muri cyari kuri manzi na Innocent TV birebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi ko tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe niba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane kusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka ndetse nanagusaba kutwandikira muri comment kugira ngo uduhereze inyungane cyangwa se uduhereze ibitekerezo utubwire ibyo twagabanya ndetse n'ibyo twakongera uyu munsi rero ngufitiye inkuru nziza cyane yakora ku mutima ndetse ikaba yanashimisha umuryango wawe muri bibe bya Noheli n'ubunani mukeneye kubaho mwishimye murya amaserifi musohokera ahantu henshi hagiye hatandukanye ahantu ntabwo rero wajyayo ugende nta telefone nziza ugize ute ufite ni Yesu Shop rero yagushyize igorora muri ibihe bya Noheli n'ubunani aho ushobora kugenda ukagura telefone nziza ya okazio wifuza tugufite amoko menshi iPhone, Samsung, Nokia, Tecno biterwa n'ubwoko wifuza kandi ikindi tugufitiye na telefone nshyashya ku buryo ushobora kuyigurayo ibintu bikagenda neza cyane icyiza ni uko iyo tuguriye telefone yaba okazio cyangwa se yaba nshyashya tuguhereza garante y'igihe runaka kandi ushobora kuba utunze Samsung ariko wifuza iPhone ushobora kuzana iyo Samsung tukaba twaguhereza iPhone cyangwa se utunze iPhone ushaka Tecno byose turabigukorera bindi bisobanuro rero waduhamagara kuri nimero cyangwa se ukatwandikira 0782 95 508 maze ukaba wishimye uryoshye kwinjira mu mwaka wa 2024 ushima Imana ndetse n'umuhungu wayo uyu munsi rero murabona umuntu udasanzwe niko njya mwumva kuvuga iyo bavuze umuntu udasanzwe urumva itonde mubwire iyo bavuze umuntu udasanzwe iyo bavuze umuntu udasanzwe ni umuntu urenze cyane urenze karane kuba cyane iyo umuntu udasanzwe sanga ko adasanzwe ahubwo uvuga ibyo nje kurana ibyo bidasanzwe wakintu nje kurana ibyo bidasanzwe ya meze mute se wane tumeze neza turashima Imana wowe se umeze ute nange tuba mfite akanezero karinganiye kabisa kubera ko naraguhamagaye numva uranyitabye narabuze cagi narabuze amafara y'amayinite sinzi ukuntu nagwere wakina mpita nguhamagara nyine nanjye nari ngukumbuye nanditse umwana biri gute neza twaherukanaga kera turi kwa muganga na Innocent niyo mpamvu nyine nari nayinje nkubaza arakize ya mafaranga yarishyuwe byagenda nanjye murasubiye kubeshya nahise nanjye nitsimba nabonaga muganga nyishyuza byatari nabonaga nambaye neza agira ngo afite amafara kandi habe gukiraho yarakize so ava no kwa muganga
nubwo idene ryasigayemo so nyuma yo gukira ufite n'indi nkuru nziza ko n'umugabo we yakize ubu ngubu ameze umugabo yakize Sadunda yarakize ubu ngubu byari Sadunda ngo iki Sadunda yarakize ubu ndabona n'urukwaye mama yatse cyane ndabona waramwaramufatanyije waramwarafatanyije ibisazi n'indi se ntabwo uri kugenda n'ese uwo muntu wasaze wambaye amakoma adukubise kaducire imyenda akambara amakoma akajya muhara akatinyuka ari umuntu akavuga ngo afite umugabo kandi nawe mero ko ari umugabo ibyo nkubwiye byaje kuba birebire bica muri process nyinshi birebire sajya he finally haje kuza umuganga uvuye hanze umusante wamuzanye ngo bamurangiye aramuvura rwose arakira birarangira n'ikindi kigeretse kuri ibyo n'ubukene akandi gasha gahari nuko ubu ngubu Sadunda n'umugore we Innocente bari kumwe mu nzu yabo bari kumwe barabana ako kana nago na kemi nagasani mana yawe barabaye mana we barabaye warahabaye cyanjye warahabaye warahabaye mana warahabaye warahabaye cyanjye Sadunda ngo asubiye mu rugo Sadunda n'umugore we bari kumwe warahabaye mana warahabaye What a Hawaii man! Ni ibitangaza ni inkuru nziza nari gufite uyu munsi ndabizi wari waramuze umeze nk'aho wadutereranye ukuntu ntabwo ntabwo nabatererana natinye ariya madeni yo kwa muganga ntinya uriya mugore abana ko afite na kariya kana gashoro kakana se ko mwana kakana kameze neza kagiye karatewese cyane karacyabaye kameze neza kandi kuri ibintu bigenda neza iyo tugiye kubashyikiriza nka cyane ngo nari gukenga akeneye no gukora mugore w'umurongo Nene kwa mute byakwe nabaraga mugara. Eh. Kosa tunda tazagaruka mu buzima. Eh. Wakwifatiriya nana ko kirage ndamuke n'icyara gitomwa. Eh. Nayo ne byarangiye agarutse mu rugo. Buriya ntabwo ari cyo nari mugamije ahubwo n'umushe story yiwe. Arangiza mbona ko nkwiye kumufasha nk'umuntu. Buriya umuntu agira neza neza kayisa. Icyo baro ni mumvugira mwene. Ni mumvugire ngo mwene. Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ma. Mumvugire ngo Imana. Mumvugire ngo Imana. Ya. Karne sargo. Eh, sawa cyane barishimye bameze neza bari mu munezero udasanzwe. Wewe ukitarakunda n'ubuzima butari bwagenda neza. Ntacyo bamuse cyo kurya. Eh? Akira ufite cyo kurya. Ntabwo navuga ko ntacyo bafite, sibyo? Ariko ntabwo gihagije. Urumva abantu bavuye mu bibazo nka biriya kongera kwifonda fonda bakiyegeranya bibasaba iminsi tu ahantu se babura hasi basi ahantu babura hasi ni hahandi ko Innocente aba igihe cyaje umva ngo ucire muri make ku story yagenze sibyo ufite amatsiko yagenze cyagiye twavuye kwa muganga cyangwa uri muri ibeshya n'inzozi ishya ni ukuri nawe uraza kubyina inzozi zibeshya ngose twavuye kwa muganga tuvuye kwa muganga turaza Innocente yarakize bikomeza kuba struggle Mama noneho wa Innocente aza kuza hano mu Rwanda. Sizi ko atuye Uganda aza kuza mu Rwanda aza kureba umukobwa we. Ntabyo narinzi wagiye kureba umukobwa we sasa tujya kuza tumuzana kwa Sadunda aramukubita inkoni ziragenda nyirasenge w'i Nyanza. Ninde wakubiswe wakintu. Wama kabari Sadunda bako. Oye reka ahubwo yanze kuvugisha nyira kuko ibintu bibi ntambara nyirasenge araza. Buriya uriya Sadunda ubona. Urabonaga Sadunda foto kuri n'amaso nabonaga yarapfuye. Agiye nambaye noneho aragiye twanga mbuga gituma mbaye ibitenge. Bisa Sasa tubona ibintu byageze wandabaga sinzi umuntu warangiye Innocente muganga
umudamu we umuganga aramuzana aramuvura mukozeho dusanga ngo numukobwa bakunanaga na Sadunda kera yatashatse urumva atashatse ahubwo akaza kishakira akishakira Innocente wari inshuti ye yamushambagiza mujyana mu bapfumu kugira ngo umugore wa Innocente amubure Jamais tu m'ouvres, mais j'en ai mon butinga. Tu n'as pas eu la manière de faire un commerce de carouvarie. Je ne sais pas si tu as vu ça. Sadunda baramuvura kiri kugucyiramo muri make Sadunda baramuvura rakira bamuguye nyi akize nyahita ajya ku muryango cyangwa se nyahita asanga umuryango we noneho biza kurangira banamusohoye mu nzu eh wa mugabo we wo muri anu wa ndi avuga yabwiye na sante ngo fite umugabo wanje cyane giye kiri ku mama ngo fite umugabo wanje ngo nawe ngo sango zashakuwa noro byahise binacangagiye ubwo rero none se barabana byakubana bari mu rugo ubu bari mu rugo barabanisha na kwijana numva rero nange nubwo nari nabusyo njyana kwa muganga ariko ndashaka nejeje bishyimbo nzabasa rero nk'indobo indobo itari na mirongo kare barabana narabakunze kujya kubasezanya banga ngo ni sinyenge niranga muntu ngo nibongere niho batara ngo ndasubira no gusinyura mwaroze kibazo nari mfite nguzagaruka n'urugo ariko wongere ubisinyure ngo niwe mugabo bibonye none uteka arabikoze arabikoze uteka arabikoze uzangezayo uzangezayo ibyo ni itegeko ni ihame ni ihame ubameze neza rwose sinyeshye urumva ameze neza nta kibazo bafite nyine usibye izo probleme z'amafaranga n'ibiki ariko ibindi byo ayo kwa muganga ngo naratangwa wavuze se ko na umuganga nawe wabavuye umuvuye ko ari gene bamushyira reka ngubwire ninjye muntu ngira amafaranga make ariko anyuba cyane nanjye nkayuba urasa tuntu niba yarasubiye mu rugo umva ni ukuri nanjye nzakomaho nzemera abapapa banywerere nanjye mubone yicaye iwe mu rugo mvuga ni nanjye ndemera ayo mafaranga tuzatanga y'umuntu wamuvuye ahubwo se twapanze tukajya kumusura cyarize mwana nubwo uyu munsi wenda ntabwo byakunda dushobora kujyaho nk'ejo wenda tuzi twabura tukabikora vuba ntabwo twabura akantu twitwaza urumva wivuga akantu turitwaza ibifatika kantu burya reka akantu umwana n'urushishi rwarabihakanye kubera ko nanjye urumva nanjye nabasuye gake nyuma ariko nanjye nari mfite ipfunwe nta kintu nari mfite pe ariko ndeka ngende mbarebe nkagira n'imvura iri kugwa ikirere kimeze nabi imvura irakodiha imvura irandyamika ntaha ariko tufatanyije njye nawe twagenda tukabasura byinshi tukanabiganirira pe oya nta kibazo ibyo bintu ahubwo nibyo nari ndi gushaka ibyo bintu byubahwe uwiteka yubahwe iyo nkuru ndumva ariko nzanda mukobwa ngo bamurongo ashaje ngo ndabibaregeze none nanjye barambibonye uraza kubibara ubibonye uri kureba vibe ziri hagati ya Innocente na n'umugabo we barebana baseka noneho wavuze ko se ubungubu noneho yahise yimikwa muri ibyo bihe byose byagiye bicana yimikwa ubu noneho ni pasiteri ubwiriza hari ijwi numvise kuri radiyo rimeze nk'iryo cyane niwe usengera abantu uvuga ubutumwa ntabwo mbere itararenga na gato nawe reka ndavumire itararenga ushaka uzi ko ariko bibiriya ni bibiriya ko ijambo ry'imana ntabwo rivugirwa ubusa uriya mukobwa yatiri muzima atarasara twahuye n'umuntu pe twari kumwe arambwira ati rero mama wa papa ngewe nubwo twari kumwe ariko hari umuntu umpamagaye
ati wo muri America wakino yabwane yenda ndahubwo taruza ama faratwe imware byeri eh uzi kintu cyarahubutse kiraza kizana bibiliya cyaje tuku nziz nziz umva yumbu kalifunze hose original yano nagira ngo ni amafaranga afunge ati bwe ni hambura kasketre ubuce eh ati wapi tenago nyambura nona kwanza ari abibiliya afite kintu witeka wa mutumye uriya mu cyane yego Ura azi gusoma se arasuma arasenga ara ibintu byose biragenda neza ndanakibaza ari nkuru njye numva zimwe zikanjye zere zikanacanga ariko ibyo ngiye byanza yabaramwiboneye njya ni kera se ari kera ari kera rwose ubu ngubu bameze neza nyine kiga kiri kwiyubaka nyine ari cyari kwifonda fonda neza njye nambaye ibiryo gusa nambaye ibiryo nta mu pastor umwe nzoka nzajya muhe ibiryo Danezere kabisa. Nanje ndanezerewe. Danezerewe kera cyane buriya. Na narabimenye. Ntarabimenye no sikwa twara kubuze pe bari waraguze. Eh narifite agenda kaje ariko kari gushira. Bari waraguze pe. Kari gushira. Ubwo ngubwo harya batuye nyarutarame. Eh aha ni numuntu niho bagituye. Eh kuko ino ino. Akaza memutse. Sadunda yabanje kwizigiza ngo ntasubira mu rugo. Urumva aragenda ajya kuba muri mu magaraje arara mu Namaze uburyo njye akamwemera. Ibyo kumubaza byo ni byinshi cyane ndetse binarenze. Ahubwo iki? Cyatubatiye amabikuyemo we. Eh? Ah, urasa. Ibese yajeze ramugora wawe nyine. Shaje na aryama nambaye. Reka reka. Na kwambara imyenda yose. We aragice cyose kugeza ku mabere. Agizimana aramubonye araje. Nitsi. Agizimana aramubonye aragarutse gusa abamwitsimba mu. Ntabwo Imana ari bayari. Ya ibira buri niya koza kazi. Ndaneza cyane ukuri. Cyane nange ndishimye. Ngira ngo rero sinze wenda ingingo nyamukuri yari yatumye umbwira ukeneye kutuganira. Wayimbwira tukarasa ku ntego nimba turi bunaje. Wa ingingo nyamukuru nyine nakuhamagariye. Yego. Ntabwo ko nari maze imisi naravuze cage n'amahinete. Inyamukuru nakuhamagari nakubazaga amakuru ye. Naramubuze mu muhanda muri babasazi bene babaga bari kumwe. Nyeberwe nkuruzi nyeberwa ni bakira umutinganye nyeberwa ni bakira umusazi mburaga cacho na gake nima unaguhamaga nibyo nakubazaga ariko inkuru mbiye irahagije irahagije nima unaguhamaga mbikubaza wakintu oya merci rwose ni inkuru ni inyoni bari muri bajyaga wasa dunda nyabugogo ngo wasa dunda kuza basazi bakuri mihanda ikintu nuko rimbanje kwizeza abantu bafite abarwayi abari abasazi abari mu bitaro bumve ko bazakira abarwayi uwiteka ni umusirimu cyane cyane bafite ibisazi bya bindi bya nabagira ibisazi bimeze bya satunde yarafu bizere ko kubera imana bazakira kubera imana bizaba cyane bivuze nka buri kiyunzwe mwana meze muri kiyunzwe reka ngushimire cyane rero ariko ntabwo nagushimira ndagira ngo mbere yuko ugira ikintu ubwira abakunzi bawe bagukurikirana ku munsi ndagira ngo ugire ikintu ubwira dusoze dupange umunsi ikintu nyibwira abakunzi cyangwa nyibwire ababwigibwira abakunzi bacu cyangwa n'abakunzi kuiteka arima turema dutera aho inyama Imana yagire neza satunda twebwe ntabwo izayitugire cyane rwose ndi kubwira abapapa banye ni muzagire no heri nziza ni mwaka pishya muhire kandi mukomeze mukande ni subscribe kwa Innocente na manzi kwa Innocente na manzi ugarutse mu rugo ngo ari umuntu w'umugabo cyane uraza kubyibona ntiye kuzajya kumera nzabwira ibyo naboneye kandi murakoze cyane uhite yakomeze kubana umugisha na mama wanyu mama wa papa wa kimwe
Aho so reka ngushimire cyane rero warudo. Yego ndakuvuga ngenda mara rije bashaka no kunyara mwa. Eh. Ari giye ngare buri gihe nasakuje. Nimbugiye kunyara ngo ukuruka ntakibazo. Eh kabaye wacyo. So reka mbashimire cyane rero mwe mwarimo dukurikiranye.